n'amakarita ngo mbe hafi agira inama kandi yakoze pe njye nari nzi yuko urumva nzi yuko umugabo yagarutse mperuka yakijijwe se yakijijwe umusomera bibiliya mujya gusenga inza cyagiye ukambwira ubyo asigaye gutanira agasambuza asigaye aza bishira ishusho icyo nemera ni iki ijambo namuhaye nubwo mutumye mbivuga ntabwo byari biri muri gahunda muri iyi minsi abantu bazumva indirimbo ivuga ngo ntacyo bamvuze cyambujije kurya nta n'icyo bamvuze cyambujije kuryama urumva rero umuntu utekereza gutyo ntabwo wagaruka ngo mbwire ngo baramvuga ngo njye kwiyahura kimwe nuko iyo umuntu amvuze ntabwo njya kumubaza ngo kuki wavuze byaba ukuri bitaba ukuri pfa kuba nta mutumye ndamwihorera inyama ndazirya ariko aho kuryoherwa akoze cyane washyizemo urusenda rwinshi sinzi ko bishobora ubanza wari uzi ko narurya ahubwo waragenda ushyiramo ngira ngo ni isosi isanzwe niyo mpamvu washyizemo rwinshi ubwo urabishobora hari aho ushyiramo ugasanga n'ubundi ni nk'ubuto bwonyine oya kareka urwacu urakoretse ahubwo uragora ndikanirira ndi urusenda ndarurya nawe gukumbuye ku bantu banzi neza ni narwo rwandeze abanzi uriko urusenda nenzi ko iyo Imana imaze gutuma woroherwa bya bindi usa n'ubishyize ku ruhande oya ntabwo nyine ubu bikiri bya buri munsi ariko ntabwo no kwibagirwa aho wavuye n'ikosa nabyo ariko da iyo umuntu avuze urusenda nzi icyo ruvuze kubera amateka yanjye narwo kimwe n'ibindi mbese urarwubaha nicyo yego umpaye ibiryo rutariho ndabirya ariko nkumva nyine ndi ngituzuye kuri jye itarimo kankoramutima atewe Imana ijya yoroshya ibintu Uwiteka ajya abikora pe ashimwe uvuze ku rusenda n'amateka numva ashimiye Imana ku bwawe urakoze cyane uvuye Uganda ntiwaza kunsuhuza uje uyu munsi n'imyaka yose umaze umwanya nawe wari ikibazo ariko ndashima Imana ko uyu munsi bikunze uvuga uti bagushakaga ari benshi oya ntabwo ariko ndi buvuge kandi igihe nagize n'igihe n'umunsi batanshatse ahubwo nanjye mfite ibyo nshaka bituma rero mbura umwanya ariko buriya gutinda kubi no guhera abaye ni karibu urakuza kwisugana mbega kuza neza we ibyo nyine edatejemo yewe yaje nawe abana muraho ko mutari kunyikiriza murama karibu ego umva birahari pe birahari navutse neza pe ntabwo avutse mu nzara ntabwo navutse kururira ntebe kwanza maze kurura intebe kurura intebe yewe ni karibu abantu barya namusoza abantu barya rwose akajya runabihera kuri Teo uraho neza ukomere cyane ndakumva hara uraho umva ntubibona ndi kurya inyama mba ntawe uraho rwose inyama ni karibu meze neza ibiryo kandi byiza ndahereye aha ari byiza yohera ku mutuku nk'amaraso ya Yesu nyama voilà sibyo navugaga ku mutuku mbese bamvana hano kamera kajya n'unywa amazi umuceri nawo ni fresh uhereye ku mweru ariko buriya bifite icyo bivuze ukunda ikintu bita purite mvuga ngo ukunda ibyera hano abadushaza nuko ukarezaho n'ibidukikije ndari ikintu Imana yaguha rega iyo Yesu yavuze umuntu akoroherwa turiha ndabizi warenzaho n'amazi urabizi ko njyamo amazi yanyoye agafanta nzaniye amazi yo mwana mu kirahure nyama nayo yana kamwe ndaza kwiyongeza wishinze ibiryo biri aha ngaha umva nimba ikintu cyashimishije no kubona Teo ntabwo yarabyibushye we hanyuma se njye n'injye utashimishijwe no kukubona wasanze ariko narariye ntumirwe wabibonye ko nariye rwose ariko wasanga kandi bari inzoka
wasanga ari ukubera y'amaso y'umuntu udaheruka oya umuntu wese udaheruka ubona harahindutse ikintu ariko rero nkabona banza ibintu rwose byitwa ibiryo byarakuyobotse byaranyobotse pe nta nzoka wanjye mabasi neza kubona ari kurya inyama bakazimena ntabwo yabonye shama none ndabona niza kiriyo hakize uzimena umugabo yaragendaga ubizi yagiye se rukano turi mu mashimwe Meruka turi mu mashimwe ugiye kuntekera ihene asigaye aguhera n'agasambusa n'iki yagiye umugabo ageze gutya mbona nyohereje message amaze iminsi biradataha yajyanye n'undi mugore ngo wamuhaye amafaranga amuhaye cash yesu we biriya reka nk'uko ikintu cya mbere nigiye kuri Theo namvu namuhamagaye kugira ngo mufelicite Theo ni wa muntu uzi kwihanganira ikintu cyose anyuzemo Theo ni wa muntu uzi kwihanganira icyo wamuvugaho cyose suko kumuvuga neza kuko hari Theo ni wa muntu uzi kunyura muri situation yose akemera icye uruhande rwe rubi ariko n'urwiza no mubeshya akavuga ati ntukavanga ukuri n'ikinyoma uko burya ngo ikinyoma cicira ukuri kandi nyine ubundi iyo uvuze ukuri ukavangamo ibinyoma ibinyoma byose no kuri gutagaciro sibyo rata burya baba bitobamye rwose uba wiciye ukuri ikindi ariko burya naje kubona kuri Theo yemera n'ikosa niyo yari ikosa araryemera yego no gutemera ikosa ni ikindi kibazo ni irindi kosa kuko nabyumvishe mu minsi yashize ko yasabye imbabazi amakosa yose yakoze nayo bamubeshyakira arayo bamubeshyeye arayo batamubeshyeye byose we yerekanye ukuri ubwo ni ubutwari uzi kwemera ikosa ugasaba imbabazi ni ubutwari nta ndirimbo yigeze kuririmba uvuga ngo nibimara kugira ngo hari igihe umuntu azavuga ngo twaramusengeye cyane mukuri Imana yabihagararaho nagusengeraga kandi nawe urabizi oya ntabwo nabihakana ariko hariho n'abantu babivuga batarabikoze narakwandikiye nakwetse ko turi kumwe kandi burya nanagusengeraga Imana iguha umugisha waramudefanda usibye ko namudefanda n'amahirwe yo guhurira na mama Pasi hano mama Pasi nawe ashobora kuba ari mu mubare w'abansengeraga urabizi nta cyagutera cy'intoki se twashereye ntuyizi amfite turashima Imana ko yagarutse amahoro ikigaragara cyo kirebesha amaso yacu tubona arimo neza ntabwo turi Imana ntabwo ari mu bimenyetso uburyo abamuvuga ku mbuga nahe n'umudamu we yasabye imbabazi ahantu abonye yasabye imbabazi n'umudamu wamusaba imbabazi imbere y'abantu arapfuka amararira ndatangara nabana kweri ubu ni ubutwari bukomeye komereza hari Imana ishaka ko tugaruka ikadukoresha aho twagomba ko mpe guciye ndagiye kukuvangira hari igihe tuvuze ngo ikinyoma kijya cyanduza ukuri mu bintu byose bagiye bakuvugaho nubwo nakudefandaga hari abantu bagize gutya barakubeshyera hari abantu bakuvuze abandi bavuga bakiyahura mu gitondo ngo bavuze n'uwo bavuze ukuri yumva bimuriye mbwirira ngo ukoreshe njyewe ikintu cya mbere ni nubwo mutumye mbivuga ntabwo byari biri muri gahunda muri iyi minsi abantu bazumva indirimbo ivuga ngo ntacyo bamvuze cyambujije kurya nta n'icyo bamvuze cyambujije kuryama urumva rero umuntu utekereza gutyo ntabwo wagaruka ngo mbwire ngo baramvuga ngo njye kwiyahura kimwe nuko iyo umuntu amvuze ntabwo njya kumubaza ngo kuki wavuze byaba ukuri bitaba ukuri pfa kuba nta mutumye ndamwihorera atari porte parole wawe kaniriro maze warangiza ntugire igihe wumva hari ukuntu biguhungabanije cyane oya ntabwo wabura kumva amakanga ariko nanone ubiremereje byakuvuna unabyoroheje byakorohera ukuntu ikibazo cyitwayemo ni wowe ushobora gutuma gikura ni nawe ushobora gutuma kidakura kikamera nk'ikidahari kuko mu isi aha turi dutuye tugenda ntabwo bijya byera ngo de hari igihe byoroha mukabona byabaye neza ariko ntabwo ibintu byo mu isi bijya n'ubundi n'uwo batavuga yagira ikindi kibazo njye rero kumvuga byonyine ntabwo byatuma ngira ikibazo mu bintu byagufashije hari abantu bakunze kukuba hafi bakabikwereka nawe ukabyemera ko hari ko kenshi iyo umuntu yagize ikibazo bacaho ntabwo wabura n'umwe ntabwo ubura abasiga
njye nabize nasigaranye n'abantu nawe wahoze witangira urugero ariko reka nkubwire ko hariho n'abantu bumvishe rimwe gusa bagenda bagenda n'ubu noneho ari nk'umuntu mwigeze kugirana ibihe byiza mukaba mwarara nk'ahantu ku muhanda muganira mujya inama mupanga utuntu akumva kamwe akagenda agiye burundu na nimero akayisiba ntiwongere kumenya n'amakuru ye nawe nyine akavuga ati jye singushaka akanabikubwira akanagutuma ati narakwanze kugira ngo ugire icyizere cy'ejo wabitewe mbese ni iki cyagufashije njyewe nabitewe urebye ubuzima umuntu aba yaraciyemo hari igihe umuntu anakuvuga ibintu ukabona byoroshye kuruta ibibazo wagize mbere noneho bityo kiragufasha ni ukuvuga ngo ahashize hawe hashobora kugufasha muri iyi minsi none umuntu ashobora no kugutera atazi ibyo warwanye nabyo mbere kuko buriya wenda tugiye nko muri Bibiliya Dawidi ushobora gusanga Goliya atabonaga Dawidi kuko bavuga ngo kari nk'akana imbere ye ngo ntabwo yari afite amakuru ya Dawidi yabonye umuntu agenda ariko ntiyazi ko Dawidi yigeze kwitunatunira inka cyangwa idubu amakuru yari yayatanze ku mwami ariko ntiyari yatanze kwa Goliyati Goliyati rero yagiye nyine afata ibyo abonye atazi amakuru nanjye ushobora kwifata ukamvuga ugasara ugasizora ariko hari ibyo utazi ariko nanjye niba nshaka kubaza tuba ibibazo ndabikira gira ariko muratumye ibiryo bidashira birahora buriya muri buriya harimo amagambo meza avuga ngo niba dukomerekeje nayo izaduha gusa tumaze kandi mbese mu mahirwe ya kabiri Imana iguhaye uri kuyitwaramo ute uri kumva ugamije iki ku bagushebeje ku bagize gute cyane ko bimwe wanabyemeye ugasaba imbabazi ugatuza ukagurimo neza ukaba wumva mbese tubyita amahirwe ya kabiri kandi mu mahirwe ya kabiri nta muntu ugiye yapfusha ubusa siko bimeze amahirwe ya kabiri bisaba gukomera ugakomera satani igashaka kongera kukunyeganyeza ariko ugakomera uri kuyitwara mu amahirwe ya kabiri reka ngo usubize iki kintu ntabwo navuga ngo njye nk'umuntu nzafata umwanzuro wo kubyitwaramo 100%. Ahubwo Bibiliya iravuga mushobozwa byose na Kristo mpimbaraga no kuvuga ngo ni nisunga Kristo azanyongerera mu migambi yanjye anyongere n'imbaraga kandi kubyitwararika cyane urumva buriya baravuze ngo ibuye ryagaragaye ntabwo ryica isuka buriya mfite ibintu namenye nagiye ngwaho ntari nzi ko bihari uyu munsi bitakunda harimo n'imitego y'abantu iki ngiki niyo nyivuze hari igihe abantu bagira ngo ni bimwe byo kwivugira ariko jyewe nzi ngo hariho abantu bagiye bavuga bati tubipange bigahura nkagwa mu ikosa ariko ryanapanga sibyo navugaga hano hanze hari abantu iyo imitego yari irimo n'abayiteze barimo n'ubu barahari bashobora guhindura ariko namenye icyo ngomba kwitondera Imana yaguhaye Imana neza igufashamo bareka ubwenge yaguhaye nawe uzabishyiramo imbaraga ubu nta muntu uzongera kukugusha muri ibyo uko yiboneye Imana ishimwe ubwo nawe ubizi na pasi nawe mukanya ndaje tuganire umbwira ukuntu utari uzi uko byangendekeye gayo mpamvu naguhamagaye ntabwo nahita ngombe hafi angira inama kandi yakoze njyewe nari nzi yuko urumva nzi yuko umugabo yagarutse yakijijwe se yarakijijwe umusomera Bibiliya mujya gusenga inza cyagiye ukambwira ubyo asigaye gutangira agasambuza asigaye bishira ishushu icyo nemera ni iki ijambo namuhaye rizamubera impamba niba ruhindukira Imana saba nadandikira Imana saba yarabwiwe azabazwa byinshi reka twirire ndabona nta kintu wazi utabimenya uri muri Yesu byose biremera ikigeragezo sikarande kandi si n'umurage si umugabane wagabanye ngo ibyago bikokame